kuba mu nzu y'Imana. Turashimira Imana bivuye ku mutima ko turi hano mu nzu y'Imana, ahantu haruta ahandi hose. Izi minsi bivuga narabihawe, narabishuriwe, narabyumvise, narabisobanukiwe. Hariho kumva no gusobanukirwa, hariho kusikia na kuelewa. Biratandukanye. Kusikia ikintu cyose kivuze indimi zose. Hano mugira indimi nyinshi cyane muri Kenya. Indimi zose nimuza muzumva, muza mumenye icyo bisobanuye, ariko muzamumva. Umuntu avuze igikuyu cyangwa ikijaruwa cyangwa igikamba, ikimeru, bijya byose umuntu cyo wo kumva, ariko niho umenye icyo wavuze. Kumva ni kimwe, gusa byose tuba tuvuze ngo nabyumvise, ariko kumva nukumva n'urusaku ni ikintu kiba kiraho, ariko gusobanukirwa ni ikindi kintu kandi nicyo gikomeye. Amen. Hano nasobanukiwe kuba mu nzu y'Imana. Yesu ashimwe. Ni umugisha ugeretse ku wundi. Zoguma mbivuge. Igihe kimwe twari mu kiriyo cya Pasiteri Cambridge, umugabo umwe mu ADPR, kuko Pasiteri Cambridge yari umupasiteri muri ADPR, ubwo ari umupasiteri w'abakristo bose, ariko mu buce turi mu kiriyo umupasiteri wiwe yarayoboye avuga ijambo ntazibagirwa. Aravuga ngo pasiteri yigeze kwigisha umusaraba, awigisha nk'ibyumweru bine. Yamavuga ngo ngiye kubigisha umusaraba, abwiriza kino cyumweru topic umusaraba, kindi cyumweru topic umusaraba, kindi cyumweru topic umusaraba. None wabona barasa n'abagize kereri. Ese musaza niyo teme gusagira, abona ntibavuze ariko baravuze mu mutima, bari mu ijambo. Arababwira ngo ko ndabareba nkabona umusaraba nturabitambikamo, muzovuga uruwe mbone neza ko witambitse. Wijiye nkurangiza, nzi kureba ngira amaso y'umwuka nza ndeba, abona umusaraba uyu uritambitse, uriya nturijira neza. Ni igice kimwe. Icyo kintu cyaranejeje cyane. Naje ndabona uzosubira muri iri jambo, kuko mu ishuri hari abantu bazatinda gusobanukirwa, bazatinda kumva. Akagira umwarimu akigisha bikama byinjira, ijerekani ritobotse bikama byinjira bigasohoka. Akagira uwundi mu rugo bakamwigisha akinjira akangana gutya. Akagira amadeba, nimbara amadeba ibiganiro bijya by'abanyeshuri nabo bakigisha, hakinjira kandi kangana gutya. Ni ukuvuga ngo twese tugira ukuntu tugenda dusa n'abantu badahita bafata ibintu neza. Ikintu cyitwa kuba mu nzu y'Imana. Yesu ashize amateraniro ku isoko ngo muyagure nk'uko tugura ibishimbo. Amen. Nta muntu woyagura, nta mukire. Kandi muri Kenya hari abakire, hari abamiliyoneri, hari abamiliyoneri. Aya masaha y'igitaramo cya kabiri kiyoyagura, kiyoyaca, kibirimo. Amen. Nimba umukire cyangwa abakire bose muri Kenya biteranyije, reka tuve mu bantu. Igihugu cya Kenya
kugira ngo tubiremereze kandi biraremereye kitogura amafaranga yose gifite n'ubutunzi buri muri Kenya butogura amateraniro umugoroba umwe wa kabiri amasa aya tugize amafaranga yo muri Kenya leta ya Kenya n'abaturage ba Kenya bagatanga ibintu byose bafite n'amazi akomeye hanyuma akavuga ngo bakuri gitaramo batogiye wowe ukaba wagihawe ntacyo ukoze uko urabitekerezaho ni rya jambo aba bene data bazakunda kuvuga ngo ni ubuntu buriya nibwo uko nyine neza ubwo nibwo buntu ibindi nyine ubwo nimba leta ya Kenya n'abaturage ba Kenya n'igihugu cya Kenya apana amateraniro yose twaje amateraniro akabiri bato Yesu ashize ku isoko kuramya no guhimbaza murata igiciro na batobica hanyuma Yesu akamagifata cyose ataka ngo nibwo buntu akakiduha kubusa for free kandi wa hano kwa neema kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na kwa neema kubwa zaidi twapata twapata kwa neema kubwa zaidi n'abantu ni ibintu nyine kubera ko nta kiguzi tanga nta nicyo twatanze nta nicyo tugiye gutanga kandi nta nicyo dutegereje kuzotanga ejo tuja mu gatatu hari for free cyo gituma usanga biraho nyine ariko nayishuriwe amateraniro haleluya vuga ngo amen nuyashikamo ibanga uzito yaravuze neza ngo urinde ikirenge cyawe amen nuje imbere ngo urinde ikirenge cyawe niwegera kagira gute ukumva ngo biraruta gutanga ibitambo by'amafaranga bitambo amafaranga menshi muza amafaranga menshi aje mu tubari no mu nzoga muza ayo mafaranga za miliyoni na za miliyoni uko zingana ngo biraruta gutanga niwegera nushika uzumenya ko wagiriwe ubuntu cya kabiri wegere neza wumve yakire isazi ninyura bamuyikurikira protokolo nafata amazi kandi twebwe ko niko tumeze umuzungu ntazare yavuze narabitegereje gusige bonye gutya kamureba twahuriye mu modoka cyangwa twahuriye mu ndege cyangwa twahuriye muri restaurant abwe tuyumve Yesu niwe kiguzi cy'amateraniro ko Kefa tubwiye Yesu niwe watanze ikiguzi kandi ikiguzi yatanze n'umubiri we n'amaraso ye n'ubugingo aya materaniro araguze yarishuwe Yesu yarayishuye ariko yayishuye ngo nidushika hano tuyatobe ngo nidushika hano tuyatobe tuza tuyafata umwana watobye ibyo kurya ariko muzingane ibiryo bihenda nigezeho kubabwira ndabona kenshi nkunda kuza hano umwana ingene yafashe ibiryo amabitoba ariko uwo munsi
ubwo ntamukubise kandi sinamukubise gusa nibutse ngene nofata ideni wenda nafashe ideni kugira ngo arye ahagamire hanyuma nkazasanga yafashe kwadutwa ifiriti amakaroni yabizinze karama bitera n'amasosi yabibumbye byabaye karama bigira namanumva karazimu bose nibuka ushobora kuba nafashe n'ideni kandi mwibuka ideni cyangwa aho yavuye ari uko naraye kanya kugira ngo batange ituro ifate gushyira uje guhaha twebwe gakora muri banki umurima wacu ni mwikanira hanyuma garafata wa mwana ndakuzibura mu buryo aka kavide iyi myumvire itazo ngiye kuyibetona Yesu n'Imana batanga amaterani inama ibe atanga umubiri we atanga amaraso ye atanga ubugingo bamupfura uruziga bazamukubita abahungu bamukubite bamumenagure bamukubite bakora kugira ngo iduha amaterani twashikando twitonde gira mugeze ngo itonde si ikintu cyo kumenyerwa twitonde tugende gahoro abasore bacu barumuna bacu mwitonde iki ni ikiguzi cyabaye mu ijuru inama iraterana iremeza yohereza umwana w'ikinege araza abapagani baramukubita bakazamusimbiza bakazamukubita inkoni iriho ubumara imisumari iriho ubumara arababara arasubira arababara kugira gusanga akazasohoka amateraniro aya uyu mubaba avumuye abantu materaniro arabaye arakozwe ibintu bigenze neza kuyakinisha kuyamenye uza hano haleluya ni wegera ukumva bizakugirira umumaro komera Imana amashi turashimira Imana iduhaye amateraniro turashimira ubuyobozi bwa kabiri yeme mwakoze turabashimira kudutumira Imana ibaho umugisha kino gihugu twaragikunze cyane kubera ko mwakishemo twaragikunze kandi jewe naragikunze cyane kubera ko cyabafashe neza uza murya muranywa murasa neza murambaye murabanye uza mu ikanisa ibintu bimeze neza kino gihugu cyadukinguriye kikaba cyarasohoye abantu bacu bakaja muri Amerika ibihumbi n'ibihumbi ingo ibihumbi n'ibihumbi abaga zaburara hano barapfuye ubu bakabubaka ama etage hano ukomera Imana amashidu ushima Imana kubw'ikigiro twaragikunze kubera ko cyahaye ubwoko cyaduhaye umugisha muzukuri Imana ishimwe cyane bwanyu mwadutekereje mukadutumira kugira ngo tuza tuganire ijambo ry'Imana murakoze cyane Evera Kiruhura Imana iguha umugisha kutubwira neza kutubwira amagambo meza kutwiyegereza hari umuntu ukwiyegereza ukabona nibyo karavuga ibintu bitari bene ibi kabisa byareza Imana iguhezagire hamwe na timu yose y'abayumbe mwakoze cyane yeme usome ijambo ry'Imana
undi mwanya muto nubwo gatore gari kwavuga ariko ntabwo twemerewe kurenza nyine umwanya turi kumwe mu bantu benshi mu muhanga wazo. Muri Mikani ibice 7:8. Wa mwanzi wanje we wa mwanzi wanje we oya wa mwanzi we 7:8. Mika niho 7 muri Mika 8. Aya Mika ibice 6:8. Okay. Ni hamwe hose. Yewe mwana w'umuntu we. Yego. Yakweretse ikizi cyari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ni iki? Ari akabazo. Yego. No gukora ibyo ukiranuka. No gukunda kubabarira. No kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. 9. Ijwi ry'Uwiteka rirarangurura ribwira umugwa oya Yesu biramo 8. Yewe mwana w'umuntu we yakweretse icyiza icyari cyo aropwe. Ego. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? No gukora ibyo ukiranuka no gukunda kubabarira. 2. No kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Amen. Amen. Urakoze cyane. Ndabaganiriza ndashimira Imana kubavandimwe twazanye muyobozi Gatore ucuranze inzungu na mushiki wacu hano murabizi ko twaje mu bukwe gushigikira inshuti yacu inshuti yanyu Clement wakoze ubukwe kandi turashimira Imana yakoze ubukwe bwiza cyane. Ndabaganiriza ijambo Apotre Masasu yigeze kuza iwacu atuganiriza aratubwira ngo ndababwira ibintu bibiri. Ndababwira isi babwire ni uko yatubwiye twari muri 21 jours. Apotre Masasu ndamukunda cyane aratubwira ngo ndababwira isi babwire ijuru. Topic niyo nasohoye amaso numva amanura uko mu busanzwe ndamuzi arico no mwigira. Iryo jambo yatubwiye ahantu ndigishaganyije naritaya naravomye nama nkururugo yanga kujya bazashiramo fa kandi bene abantu bakunda fanta nk'abantu bavuye nka ruguru bene naho batuzimana fanta zavuye ku nzoka naho kera tukiza ikabazikanyura nko maze ikaryo yariya zumva nk'umubu umva ndaryohewe cyane. Yaratubwiye ngo ngiye kubabwira iterambere ryanje ry'amafaranga mbabwira iterambere ryanje ry'umwuka ahantu nabikuye. Haleluya. Bavandimwe tufite ikibazo gikomeye cyane kandi cyo kibazo Satani yinjije igitego cy'umutwe iragikubita gutya cyama kigenda hariya mu ntara
cyama kigenda neza cyama cinjira ari abafana n'abatari abafana bafanye indi kipe baravuga ngo ikindi kishidikanywa bakakigarura muri Laurent uzi Laurent cyama kigarura hari yase ariho orge oya bagize babereye oya mu kigarura cyama kigarura satani yamadukubita igitego neza cy'umutwe cyangwa cya corner yamagi kubita kirinjira abwira Imana ngo aha ari ngorane ziri tucemera ndacemera kandi iyo tuvuze tituvuga abantu bose kuko twese sicyo buri muntu azi neza intebe yicayeho uko ahagaze umuntu wese arizi ntabwo tuvuga muri rusange umuntu wese arizi icyo kintu gishobora kuba kiri kuri wowe kawe icyo kintu gishobora kuba kitakureba iyo classe warayirenze kera kuri biragusaba Paulo yaravuze ngo nawe uhagaze wirinde kuko haracyara accident bagize ikibazo cyo kwakira bikomeye bizima ziza zumugisha warangiza bikaza muri twe warangiza kwifata amatose twige uburyo tidushiremo imbaraga muri pratique kubishyira mu bikorwa na turasa n'abatagira Imana turasa tuvuga Imana uzi iyo uvuga Imana itakugaragara ni nk'umuntu uzi uvuga uburyo bwo gushaka amafaranga ari umukene uzi ngene umuntu akaza kukwigisha uburyo bwo kubona amafaranga adafite murumva ingene bimeze wovuga ati uyu ari mubi za kukwigisha uburyo ubona amafaranga iwe nta atagira boda tipe zatubesha kinyo ariko umuntu akubwire ngo iyetaje niyaje yanzu yo mu mujyi yiwe nikoreramo niyaje akaza kukubwira ati bino womira macana ndatoye ndagahora ntora umukiro ufite Rwanda yahane niyi no kwigisha mwana icyaraha wino kwigisha mwese mwicaye barababwiye ati inzira yo muri cyo uzingana bazaje muri Amerika ihute twashyize hano muri 2006 ari umusinga kwabisha kwagahura n'imiryango inga y'abanyamurenge 2006 bazungu bakizungurukana muze tubatware muri Amerika mugende murebe impuzi kama kustabere nama amaze bamusingira byo n'abandi bari iyo baguma hano bakaguma bakizirinda hano bakateka capati kokubwiye ngo ngwino tukubwire amakuru yo kuja muri Amerika utaragiye waraje ngo ugende uravuga amakuru yo kuja muri Amerika wageze waragiye uragaruka kigata uzi kuvuga Imana y'Isiraheli Imana izivuga inyaji igacikamo Imana izivuga ingumba zikagumba Imana izivuga impumyi zigahumuka Imana izivuga ibitare imisozi bigatera hejuru nk'amasekuru menshi imbaraga zawe Imana turi abantu baraho
ikibazo cy'iyama ariyo aho amakuru twahawe yo gushyira mu bikorwa tuyumva dora mwekana dora kabiri ko kangana je muzoje mu gatatu karahari akane karahari agatanu karahari ibiterane by'abayumbi birahari bavuga butumwa barahari abanabi amakwe shire ibiterane by'amakwe nga turabo kubabarirwa iyi strategy ni tutayihindura ubuzima bwacu iyi hari umuririnzi w'ikinyarwanda aravuga ngo yisi ya Meza igira ibiji yisi ya Meza igira ibiji igira za imugire ngo Amerika ni igisubizo cyane Australia si igisubizo cyane Canada si igisubizo cyane amadolari si igisubizo cyane nubwo woba president intebe ya kwisi ijuru riri mu ijuru isi nayo iri kwisi imana kurya mukuru w'igihugu abari imana yako bakakubwira sico gisubizo cyane kwisi igisubizo nyagisubizo tuzi gikomeye kiyobora ibiboneka n'ibitaboneka kiyobora imisozi n'ikirere ni iki gitabo twa haleluya ikintu twakoze cyatubayeho ubuzima nukumenya kukivu tukavuga ubutwari bwa Pahoro hari abagabo bacu bize teology akaza akakubwira Pahoro urugendo rwa mbere intambara yahuye nazo akakubwira urwa kabiri akakubwira ingene yafunzwe akakubwira ingene yashitse abantu bose abami n'abatwari ingene yabashitse imbere ingene yagaze yiregura ingene bamukubise amaze tukamba dukira ama emotion tukamba twiruka tugashikangiriya tukagaruka tukavuga ubutwari bwa Pahoro tukazotera imigeri n'ijuru bakareba ko baravuga bwa Pahoro iyo babuye bwabo burihe hazi no gutanga akavuga ubutwari bwa akavuga ubutwari bwa Eliya ntiyagiraga umwenda yagiraga umwenda umwe yagiraga inzu yabaga ku misozi Karumeli yagiraga imyobo suzara tubwiye n'ubushakashatsi barafite amatayi ijana ukuvuga ngo yagazava muri bumwe kandi yishyize ku misozi Karumeli yishyize muri Israel umusozi Karumeli ni ngo kuva i Kigali ugashika i Butare ni umusozi ni ngo kuva i Kigali ugashika i Butare kandi imodoka zahari n'imihanda yawe n'amahighway biriwe tugenda ujikarme kandi hose n'imyobo ukavuga ubutwari bwa Eliya akakubwira ingene yagahinduranya amatayu akavuga uburyo bw'amatayu akavuga uburyo yagiraga imbaraga akavuga ingene yagiye kwa Elisa kwa Habo akavuga ingene yafashe abantu 800 babahanuzi babari n'abashera akabahambira akavuga akakubwira ubutwari bwa Eliya iwe yagera kuri tere bigaragaza Eliya niwe ubutwari bwa Eliya zowe kubabara d'abord intwari sobanura iyo bavuga ngo umuntu n'intwari aba yakoze abaragize yacaniye yabukoze cyane yatabaye yafashe uriya muntu yakoze cyane hanyuma tukamutwika Eliya ni sawa simbirwanyije sinabivuze ngo si byiza ni byiza ariko kuvuga ubutwari bwawe uzi kuvuga ngo aba bagabo barabizi ngo inganji ngo twagaze imyanya y'ibigo ngo twamatubwire ngo ibigori bigasanga ibindi mu murimo kayore wowe wishwa neza iyo histoire iri ngo
uko irakubwira bingaje twagaza ngo amata ngo imbwa zikaje abazarwa ngo zikayaho ngo asuka amata ngo sikamaze iyo histoire ni nziza ariko se uko turangoye igifu kirangoye ayo mata turangoye y'inganje yo muri zura inema imwoba amata imwoba tuyavuge niturangiza twatwa amatwiyuka handa abana baburaye bango bafite bwa nijoro ko bariya cyacu ni murebye abandi batanze abantu tuvuga ubutwari bwa Abraham twatwa Abraham abamama hari abafatwe n'amara hari abagabo basivuga avuga Abraham abagore bakaza abagabo kazibona ko bari kuvuga baragiye gutwara ubwiwe uri ya ndirimbo yaba bacu bagazarima ngikibuga kibuga tukiniramo ko uzi kuvuga ikibuga abandi bakiniye nawe ukiri bazakuraza gusa forfait uko bateka bumunigitebo uzama wiyana manu mbabare kwifuza adepere ne wazavuga neza manu mbabare kwifuza imana imbabarire ngo kuvuga abantu nabi imana imbabarire ngo kwifuza imodoka imana imbabarire imana imbabarire cyacumi imana imbabarire kudatanga amaturo neza imana imbabarire umujinya imana imbabarire aho uri ikibuga ukiniramo n'icy'abandi bandi hanyuma imana ikubabarire samwa abandi baratize sam ijana baratize wowe waratize ijana hanyuma umuvuga ubutwari bwa Abraham bataza abantu wewe warananiwe no gutanga ikigero iyo mana iyo strategie ni tutayihindura iyo systeme ni tutayihindura babwira ukuri nitudahindura simbabwira ngo je babwira hara ibintu byo kureba bashite imbere hababwira nkiyanukira mwese mukagira gutya mukumva ko birinjira ko birakorogoshora mukamba muvuga ngo nyine hari jewe ngo jewe gameze nka Eliya wawe umuvu gufata ubutumwa umuvuga butumwa yavuze ugasa naho wo umushyira muri kategori naho yabishoboye bibyara ibintu bibiri icyo kintu cyumvikane neza nimubona avuze ubutumwa hano ntimukagire ngo ubivuze jewe narabishoboye ntimukashire muri kategori y'abishoboye cyo ni simvuze vuza ababishoboye iyo mubifashe gutya abantu niko bameze hari ibintu jewe shobora kuba mvuga ubutumwa hano bukakorogoshora umuntu wasanga hanze hariya ugasanga mbendere kumukobwa noneho bwa butumwa navuze bugahita bugusohokamo icya kabiri ukanyanga ugahita unyanga ukanga umubwa icya kabiri kuko avuze ikinyuranye n'icyakora icya kabiri azahita gushyira muri confusion mu kazitiro kitwa imana iwawe cyangwa ukuya niyo ahita gushyira mu kazitiro imana iwawe n'inguyu yavuga iwe adashoboye gukora none tumufatiye mu cyuho yarabinanije wewe wari kubivuga urahita umushyira muri confusion abantu benshi nicyo gituma pasiteri yakoze amakosa abakristo benshi bazamasuka kubera wagaze umurebera mu shusho ubwo yabivuze neza akabisobanura ngo arabishoboye siko uzumu abapadiri n'indara mupadiri sinzi babyara abana ngo yaravuze ngo mwumve ibyo ariko yabivuze mwumve ibyo mvuga ntikurebe ibyo naje ndashaka kuri televiziyo ntimugahuze kuri tere nabishobora kuri tere imana ishimwe
batabishobora wowe Bibiliya iravuga ngo ntukizere umwana w'umuntu ubizera umwana w'umuntu agire gute avumwe kubera iki kubera umuntu ashobora kuvuga yarangiza ibyo yavuze ntabikore birya urya wazumvise akavuga ngo shaka kuba atari ukuri kera icyo kintu ndagira ngo bavande nidudahindura iyo strategy nimba hari abantu hari umushinga woroshe ishuri ryoroshe rishoboka turi kumwe nimba hari ishuri ribaho ryoroshe ishuri ryo mu ikanisa hari ijambo rivuga ngo iyo bakora mu bushakashatsi baba batekereza ariko kibona basaba kugira ngo bakore isaki umuntu wakoze iriya tara umunyamerika wigeze kutubwira iryo jambo yatwigisha ubuyobozi leadership arakora bwa mbere tuzakunda akora ubwa kabiri tuzakunda ageze 100 200 akanyura mu nzira imwe yaje kwa bikanga akayire yanzira agakora yindi agera inshuro 999 ngo ageraho urumva yafashe abazungu n'abahanga cyane wageraho aravuga bantu baramubwira ati yewe warananiwe rekera uko rwose ukora ibindi aravuga ngo yaye kuriya abazungu ndabakunda cyane bikomeye mpamvu mbakunda bagira imitekerereze inza mbona bo twebwe tutagira aravuga ngo sinananiwe ngo sinatsinzwe ngo namenye kuriya n'ubumenyi nagize namenye inzira 999 umuntu ashobora kunyuramo ntakora ita icyo nacyo yarakivuye turi kumwe ba ese ko muranyumva iriya quartier nyuma turi kumwe ngo akore irindi rimwe bibigihumbi iraka ari agatipe ofet cyo nashaka kuvuga nimba hari ibintu biri clear bisoba n'ubukristo kubera iki mwanzilishi mugani w'abaswahili mutuyemo mwanzilishi w'ubukristo yaduhaye kutunaniza kugira ngo ubukristo bugende busubira inyuma unanirane wa pasiteri mukubite n'amukubita wa pasiteri tuboneke turi abantu bari aho batashoboye igipasiteri dukubite mu baririmbyi twama tubona nta tuvuta pipi dukubite mu bayumbe n'amafishe bene yayandi yo kugereranya dukubite muri ibi nibi dukubite abarozi bari hejuru baba bagira gutya bamazi uzamona baje gukora inama mwari mwabona inama y'abarozi umuntu yoja mu butayu kwihenga akamayifata mwari mwabona inama y'abarozi bagira gushaka amabi bari mu nama dibaraje kuri hafi ituvuze ko afisha rimwe oya yafishe si ni itangazo afishe ni simbi ni itangazo ariko jewe ikintu uzabona kuja mu
Yesu yaravuze ngo nuja kwihe uzogenda ufunge nurangiza nubahe wisi woge wisiga amazi baruke bamenya n'abantu bose akanyarira masayine bakama mu mazi ari uruzi rumwe tugira mwisarara umuntu akama yifotora akamasha kurubuga rwo kwishura uko turahutuma icyo iyo nzira ni yayo ni ubundi kugira ngo abantu bagere kuri ibita bakoze webwe mwanzilishi yaduhaye amakuru aravuga ngo dore ubundi icyambere ubuzima umuntu wakoze indege bwa mbere wabitekereje si we wayikoze yakoze akantu ariko yaratekereje umunsi nari muri Afrika haguruka Apotre Gitwaza aratubwiye umuntu watekereje indege yarebye abandi baza bareba ikintu ariya mawazi akama yakurikirana abazungu azatekereza azavuga ngo umuntu ari mu wundi mugabo nomugeraho icyo gitekerezo nicyo cyambere kibanza Imana yamuhaye icyo nyine atekereje akakora ubushakashatsi bwo kuzagira ngo ava ashyire muri magabane muri agatangira saa niki nokora ari natwebwe mwanzilishi wabikoze ubishoboye yaduhaye amakuru dore ingene yewe mwana w'umuntu we haleluya umva amakuru yewe mwana w'umuntu icyo kirasobanura Yesu n'umuhanga Yesu n'umuhanga aravuga yagaza akakivuga mu kirimi cy'iwabo mu Gihebura cyangwa mu Kiro umunsi umwe yamababwira ngo yari yakoze imigati abantu baramukurikira cyane baramusanga baramubwira ngo arabarebe yagaza kwita gutya yagiraga kamera mujisha kamakubita abantu akabareba akabajumera ijisho yagaza ginjira mu mutima akarebe yamawazo yo mu mutima wite ngo barebe yamabona gusa barashaka imigati arabareba kurya kubita gutya batipe bashikekende imigati amabwira ati ije mutima manutse uva mu ijuru uyu munsi murandya undya ntazongera gusoma abawandaye zoza rutoni arya imfundo tonesha kabaza amazina hari orajya amatwi wa undi ati orajya ibyo mu nda bama bacanganyikirwa bama zano mvavuga ngo abarozi ni bazarya ba mu mico yacu abayuda orya ba se yaba kubisego baba ito kiditamo kibacanganyikisha kirabayobera kirabahwereza noneho ngo abantu bamabivumbura bose bama abaza Petero murashaka kugenda namwe murashaka kugenda ndabahaye ntagende mwashaka muranga ije mugati uyu munsi ngiye murandanya urubundi nawe abagabo bangaye isuye umuhungu n'ubundi bazavuga ko nyina ise ndiyizewe neza bamamubwira gutya abanaliste mugandi wa gapapa baranariza ati Yesu yari yabazumiye akaba ikindi gihe avuga ijambo
risobanutse ridafite filozofi. Mugani wa Ndamayizi umunsi umwe natubwiye ngo noneho ngo topic afite ngo yuzuye filozofi, ngo sinzi nimba muyumva. Ngo topic afite irimo filozofi nyinshi, ngo sinzi abakristo ko bayihabwa kabisa. Yesu avuze ijambo riri clair, aravuze ngo yewe mwana, iryo rirumvikanye. Mwana yakweretse icyiza, icyo kirasobanutse. Yewe icyo Uwiteka gushakaho ni icyo kirasobanutse. Yewe ni ugukora ibyo gukiranuka, icyo kirumvikana. Yego ni ugukunda kubabarira, icyo kirumvikanye. Yego ni ukugendana n'Imana yawe wicishije bugufi. Haleluya, icyo kirumvikanye. None niki cyatuma utabi abandi ko bazakora ubushakashatsi bw'indege bakamara ibinyejana n'ibinyejana kugira ngo bazashobore kwite, kuko ntibari bafite aho bareba. Icyacumi ngiki abantu bohabwa kesiyonari amatu dore umugisha w'amatu dore Aburahamu Musa yatanze. Nimureba Abayuda, Bibiri iravuga ngo Abayuda bararusha abandi mu Baroma ibice bitatu, ngo baraturusha ngo barabarusha muri zose. Ikintu cyitwa zose niko Pawulo barabarusha muri cyane nuko bari dore Aburahamu ikintu yakoze, dore icyatumye abantu barusha. Dore imbaraga z'umwuka z'abapasiteri zo kugaburira abantu, dore aho ziva. Muzi neza aho imbaraga ziva zo kugaburira itorero. Abapasiteri ziba muze mwenyine kwiherera musanga tubikoze. Abayumva nigeze kubabwira umunsi Serende yatubwiye dasa bayumva n'ibanga z'abayi ifishi zo umube tayari papa nuvushe ko kinshitse kishika muri koloro. Noneho tuvuga iki kuri mu ruhande rwacu, muzira ziri. Haleluya, fishi Abayumva bana kugera kwadiri aje umusumwe nigeze nafashe gutunga ngatunga utundi twose namantoke. Fishi Abayumva pastor Serende ingene yabuze knowledge zirabu biro cy'ubuzima yamabwiriza basirikare mwaza uraziza norofe ibiro cy'ubuzima ikibuga uranzanira ino amabwira basiko ndabice mugende mubwira namabashira bose kuri fore muzanire ino ko tuge murazi vifishi nizi noneho norosi mwarazi
cyage cya Daniel yamamubwira ati aba bantu ugiye kubarenga ikigo cyavuze cyose ngo ika gitwara ino bari baza ahubwo kunazi ariko hano haba abanyamurenge bari babaruka hano haba abanyamurenge bazavuga ngo bazasekere reka genda uje kubanzanira yamayiruka barukema igatimu yose barukema baba nabaka bunda bamba baza bose bazanye umupasteri ati wa mupasteri batubwiye ko muza musenga mukereka mutwereke intoro za komanda nimutaze abasirikare barapfa namwe mupfa pasiteri ati mfite abayumbe barukema nabakabumba babasaza bose bagira mera kizi za Liverpool zo mu mwuka reka nziza yamagenda nabakusanya ati muje kwereka intoro za komanda ubu nyine unaziza none nabase wabigeri bamanyu bose abakusanya kiriya gite cyose umutoya wari urimo ni serere icyo kipe serende bamuhaye abana b'abakobwa murazizana babwira komanda tuduhe iminsi 5 umunsi ni kuwa mbere tuje mu isoko tuzikuzanira tuzoguha aho ziri nibyo kubimeza ati cyane ndayiba komanda ati ndayiba humure mugende Amagambo amatsi mwebwe musengere hano bamwe baje kayora abandi baje Amagambo amatsinda serene ngo ubwana bw'ubukobwa yamabwira ati ntitwosengera intore mushira umuhana bacumbe barya umuturye tuzatunywa n'amata bazabaga inkoko batuzanire turye niturangiza turerekwa no nta kibazo mupfe kurya ariko muzana intoro za komanda amafungo ngo bagera abandi baragiye Imana amibahamaye yose ngo buke pastor Serene yaratubwiye ngo bageze ku munsi wa gatatu buke ari kuwa kane nta kintu nta urerekwa nta uragira gute nta urashumera atugitangaza kiramba ngo baneze yamabwa ate mu munsi nditurya ari kuwa kane titurya turirirwa hano nta makuru dufite gahino kandi baradushima ariyaga si ibiheko ngo ndafata igiheko ngo turabwira ngo igihe Imana izobishakira oya nugufata intoro nukuzana intoro ati tuririza twirirwe turi ngo baneze agakobwa akandi kari hari amakafaka ati intoro yamambwira ati ugiye kwereka werekwe intoro ati noro ndazeretswe wazeretswe mama ati nazeretswe ziri he ati komanda afite uburakari bukomeye teye ubwo kandi ari cy'abasirikare ariko mugende umubwire ngo si abasirikare basitwaye ara ndaye yiwe bararanye ari aho mu kigo yo wasitwaye yazishe mu kirimba ahantu yose ati naho yose ati sawa umunsi wo kuwa kangahe kuwa gatandagira nibwo bahuraga mu gitondo nimugoroba baje gutanga raporo ati ngaho iriya nani groupe yindi bamahera kuya serenda ati serenda gatangira kuruya ukema ati ndutubwire kuruya yo kwereka ufite amakuru y'intore cyangwa ndani ati ndafu okay sawa papa zamu kutubwire zamuraruga tutubwire amakuru y'intore ifisi tuza hiziva niko ibintu bimeze mabwira ati uyu mukobwa yanditse amandiko uri arasobanura aratubwira ngo ino zajanywe n'umugore utaruwiwe ababaza bajana gusaho
niwe watwaye inoro ziri mu giti cy'ikirindi kiraho niho ziri bari bafite ayandi bakabunda bari bafite ayandi bamanyonga bari bafite ayandi ati uwo munsi bari bafata ibyatsi byo mu rugo bakazabitera rukema avuga ngo dutwike urubu tuzoga kuru bakazafata ibyatsi bakazabitera ati umuriro uraka turapfa turahwera umwe kera bamwe bari bafite ifishe y'inoro uko neza uko wamukuga yeretswe uko bakabunda beretswe uko baberetswe uko bamanyonga beretswe niko n'abandi babayumbe bari sawa tuma abantu pastor genda utubwire komanda Imana irababwira ati no nimusengega mwere ko basenge bashima Imana ndimuvuga amakuru ndimubwire komanda ko ari mumubwiye nubwo umuntu ari umwe ariko Imana yuzuye urukundo yuzuye ubuntu yuzuye gukunda umuntu mu rwego ndazishaka ku muntu yangara wababara iteka niko byanditse yame babwira ngo umwana uriya mudamu nimuvuga aramamushira afite imbuga itafite uburanga none musengegera mbahise ubwo bahuye bose nibwo bariko basenga ngo basenge Imana irababwira ngo mugende nimumara gushika mubwire komanda musenge mubwire komanda ngo musengere uriya mudamu agira ubwo abone ko bamubonye ashaka uburyo azishyira ku meza azisanga niyo gahunda mugiye gukora niyo operasiyo bakamahudumiye umwe akuzuzwa yuzuzwa ati musenge umugore kera araturatumva kera yagize ubwoba uko ari muri kamera ko baramwerekwa ati ameze gute wamana nakagore kameze gute navuga ati kera ubwoba buramufasha ko arabona kera ko bamubonye ati nimusanga kwitise bakari ku bitaro kwe bazamuka yazamuka kabunda kazamuka ati yamashije kuzihisha okay nimusanga muzamure ruga bakama tuzamure ruga tuyerekeze wamana muzamure ruga aje kuzihisha arazishura gute n'abasirikare bara naje arazishura baramama ati nimusenge abasirikare hari abasirikare biriwe bakari umugore umwe yamagira gahunda gusa gutubira abasirikare biriwe yamaza abaza ko mbe mbona umugore gusamagira amawa yamateka abasirikare kandi ziba yamapanga abona abasirikare bari kwizamu hafi ya cyane bamapanga uburyo umusengere uwo mugore bamamusengera bamukora gahunda zaruba bamavuga yamagenda agendera gusa ko ndabona mutanga none nacuze ninyuze hano inyama ziraye n'ubuzi bamabaza bamava kwizamu bamagenda agenda bamukora umusengere kandi turatumva karari abasirikare aragiye ati turababona yamayirika abasirikare ati azikuyeyo arasikuye kiburire ati nimusenge habe nijoro komanda aryame ariko aryama adakinze iyo operasiyo niyo mugiye gukora ukikama izamuka yara pima agakora asika bakuzuzwa warangiza ati komanda ni saa 3 atagiye kuryama mushireho itotsi ati aricaye muri salo afashwe n'ibitotsi musenge yamayibaga gukinga ajyama adakinze yamagira ibitotsi yamerekera mu cyumba araryama naho nyamugore karaguma kurangiza komanda atari muri salo koga kerazisha ari muri salo yamagenda bona yakutuka wabiro yamayiruka akusikeho ate operasiyo ararangiye ushime Imana nuko mu gitondo komanda ngo abyuke asanga inoro
pastor batumye pastor ngo mugende mumubwire ngo mu gitondo wa musi bambwiye azisanga ku operasi gira gute operasi rarangira kimwe Israeli abasirikare ba izo operasi y'inyuma ayo maso tuyabone kwirengagisha aho tuzatubwirwa dore bene ayo maso hazi dore ngahaye ziturangiza ngo turagira amaso ubushakashatsi nta muruho gushaka mwanzilishi wakakazi ngaya ubushakashatsi bwarakozwe hanyuma uyu munsi abantu be bakora imodoka biroroshye bazama dore bazabarebera ku baba baje no gufata kataloge abantu baba bakora indege ubunye bazabareba kuri WACU cya mbere mu gihe wasa kuva hano no muri Amerika no muri Afrika noge cya gitekerezo batangira kugiga dore uyu munsi aho indege zigeze biroroshye gukora indege biroroshye gukora imodoka biroroshye ariko iyo batangiye igitekerezo batekereje umunsi wa mbere batekereje imugire ngo bize bipfa ku ariko twebwe ibintu byose ngiye yewe mwana w'umuntu we dore cyatuma ngiki dore amaturo ngaya dore gusenga nguko dore kwiriza nguko dore ibintu uko biza bigenda dore umugisha wabyo dore ngiye hanyuma twatewe na virusi ikomeye cyane yitwa kwirengagiza nyuma yo guhabwa bene ayo makuru yo gukora ibintu bikomeye ngiye kubaha amakuru y'isibisha kwa makine akabiri ejo gatatu ira babana abandi bazatanga imibiri iyi system ni tutayihina uza kwigisha umuntu azagira za miliyari na za miliyari z'amakoto z'amafaranga tutagira akamaro tuzatubura abana bacu bakora ibyo umuntu akazayifuza umwenda tutwara kwera nyuma ukaza wigisha umuntu azubaka amayeta utagira ifu yo cheers sasa yaratubwiye ngaruke ku ijambo musoze yaratubwiye ngo twabaye turi abapasiteri buzuye kimisagara baza jewe ikintu cyabere nutwo tugushaka ko nutuntu tubiri ndababwira ati turi abapasiteri nareba abanyamurenge bakomeye bameshake bazavuga amakuru y'inda nareba abantu bose nareba abahungu babo baririmba amavuga kwa dusubiza akamarara kwisi na mamba de passe daba de passe corpo araba de passe na de passe uzi ku de passe imodoka butaba akamage daba cyaba arare egiri Jambere na kuresha nagasabya kumaka imbeho yose iyo nisi ikaje ushuhe bwo gatsa hakaruha gashu ibiruka konja tabahano azaje azayo pastor ukomeye cyane mu Rwanda now bire
mukinjira mu gatebe undebera hageze ati cyambere nubatse mwikarisi naravuga aje kanyange mu bantu bakanye bitamukarepeza nudatunga amafaranga uzodaga amafaranga kimwe n'izindi aravuga ngo yatange sinzatanga amadolari izatanga amapawundi 100 iyo ndafite amapawundi n'amafaranga y'abongereza izatanga amayero n'amafaranga y'abanyaburayi cyangwa iyo ndafite amayero izatanga amadolari kandi izatanga 100 sinzatanga amanyarwanda izatanga amapawundi ngatanga amayero ngatanga amadolari kandi sinzatanga yani ni 100 izashaka amapawundi izazanya ku cyumweru batanga amapawundi yashira bafite sinzatanga diero sinzatanga amayero 10 izatanga amayero 100 uko niko navuze muri discipline umuntu yaraje atwigisha amafaranga uburyo umuntu azagira amafaranga ndeba kuyobora abakristo ndumukene ntangira gukoresha rya jambo Imana yavuze ngo nimungerageze ntangira gutanga amafaranga genda nzamuka mu ngera muri 5 va muri 5 ngera ubu va mu manyarwanda ngera mu madolari va mu madolari ngera mu mapawundi va mu mapawundi ngera mu mayero amadolari amayero aratubwira ngo muza amafaranga bavandimwe muza mushaka ngo ikindi tuzohabwa kirezi cyo murashaka amafaranga ntimuza mutanga murashaka amafaranga ntimuza mutanga murashaka amafaranga ntimuza mutanga iyo tubivuze mwumva ko dushaka kubaho kandi ni bwo muzi ko muri Amerika baza bafata abana bacu amafaranga compassion naya umuzungu agahinga dodiri akohereza umwana atazi ku kibuye cyangwa n'amagabe n'ibindi atazi atazonamira agashaka amafaranga yo bari umukene nzituzi cyangwa rubuye akazarihira umwana w'inyamagabe atazomenya akamwishyura primaire akava muri primaire akaja muri secondaire abana benshi hano bari bakarega ko murambira ngo uwo mugisha iki iwe akoze iki Imana yavuze hanyuma wowe bamutugikoze ukagira ngo muzagira kugira ngo icyo gituma tuziwa tugiye kubahindura tugiye kubakorera ibintu byose bazi gupuratika ituzi gupuratika uzi gupuratika azayobora azategeka azoba hejuru y'abantu batazi gupuratika niko systeme yuba niko ibintu nitudahindura systeme nitutayihindura asasara mutaza mutanga amafaranga ya inka zose bamayi zose inyaga inyagi ziri nkirimba inyagi ziri mu rurenge arahazi yageze zo zishi nimudahindura systeme turi jewe kugira ngo gera ho ibi bizasema gasubira ngatanga Imana amafaranga yanjye kwisi noza amapawundi niyo yanjye zanya kwera kandi sizanya Imana idufashe haleluya Imana idufashe duhindure system
abavyeyi bamama bacu ibi bintu byo kuza mu kanisa n'amafaranga ukarya icyatumuka ukakika bitera ingaruka kandi ariko icyo kintu bigaragara nimba abazungu baza bishimira abantu batazi ari abazungu bazotuyobora muri Afurika bavuga iyo bari kugeza tugeze reka ndekera mumbabarire ubwo butumwa bwaje haleluya ariko babigera twebwe n'igituma tutabigera kwerekwa nk'uko baba basaza utumva uko Imana ishaka uzavugira ngo inga izizi twimanga zose ziramisha zose zikamana yaravuze muhanda umuntu agiroga mwenye Imana itubabarire kwiruka tugiye gusenga zamura ikiganza cyawe mwami Imana mu izina rya Yesu tubabarire turi abantu cyane Mana baruzwe inyoni zaziza zigatoragura very most life turatsinzwe tuvuga iki hano imbabazi imbabazi zawe Mana ni nyinshi cyane zigezweho bwacu turatsinzwe tuvuga iki hano Mana uradukunda twigishe dufashe utabare twegere dwe gukosora ibyo tugize iminsi twirengagiza dwe kubimenya no kubikora neza ku ijambo rya rivuga mu izina rya Yesu amen.